Ariko urwo nkaho urugira ubwoba bw'iki? Urakaga nk'uko nawe ntabwo wahita ukajwigirira. Urakaga saza nanjye nzahita mwifasha. Uzajya umenya ko inzu tugiye kujyamo atari urusengero. Umva nkubwire nyine kugira ngo twambare masike. Masike? Dushyireho agapfukamunwa kugira ngo bataza kutumenya. Wageze gute? Ariko ubundi wambereye gute? Ukamenya ko tugiye mu kazi. Sabo cyari saa kigomba kuduha amafaranga kandi ntabwo kigomba kutumenya kugira ngo utakizajye dusengera. No. Si ubwo uri kureba ubundi ko utakashyizeho neza ubwo uri kureba. Televiziyo ntayo ihari. Televiziyo. Kandi wowe wambwiye ko hari televiziyo hano kinini. Ceceka ariko jya uvuga buhoro. Asukundi kuvuga cyane ahubwo. Asukundi kuvuga cyane abashinzi bayanura. Ubuse turiba amadongo kuko n'amateremusi. Ariko se uriya. Bakanyonyomba se hari igihe hari imbeba nyamara igenda uyicarayo ugenda ubinjangwe jayo nyine ugenda ureba yewe nyine jayo mbese ndajayo ni umugabo. Ntabwo iriya mashini nayo turayitwara. Iriya mashini irimo amafaranga cyangwa se reka nkwereke, sibyo? Tugiye kubasanga mu cyumba noneho icyo turakigiremo tutakijya hejuru y'utuyifoto. Tugiye kujya mu cyumba gasaza na wa mugore bamwegereze tubabwira bubika amata. Ndabizi wa muhungu wabo yagiye mu kabari. Fata mu ntumwa. Nijayo wewe hoje nanjye ndaza. Ntaho genda ntaho genda kandi ndagiye. Ntaho njya. Ariko uretse kwigira nk'igihwerahwera ugukingura ukora kandi byari byo ukagaruka. Ubwo ni imbeba ahubwo reka zikurira amasaka. Masakunda uvana imyaka mu cyaro ukayibona. Genda urebe ibyo ari byo. Ubwo kambe ndyamye. Njye nanjye nahita nsuka kuryama noneho. Si iki kintu cyo mwabaye turebe. Kiriya aba y'imbeba ubwo rero yambaye igeze mu gikoni. Afite urusaku rwinshi, ceceka batatwumva ugasanga turabona. Waramajije inkoko. Kamanzi nambaye ikoti ariko imbeho imereye nabi. Kingura. Nudakingura nguzi. Nudakingura nguzi. Turamwica. Wakinguye. Ihangane ubone ni bande. Ntabwo nabamenye sheri bamwipfutse. Ndamwishe. Basaba imbabazi. Ndamwica. Wambabaye ukaza ko ni wowe bari gushaka ntabwo ari njyewe. Ni bande? Sawa. Yesu we. Utamwica. Turinde. Tugere mu cyari. Tugere mu cyari. Mwatubabarira. Mutubabarira. Ye. Uranza kuvuga ingwato ndayikura. Sinongera rwose utayipfumura. Sheri barakujyanye. Unjyanye he? Sheri barakujyanye. Ariko mwatubabarira. Mukurikire. Mukurikire. Urukuniga cyane. Genda. Ndagukubita umutwe ndawumena. Hasi ndavuze ngo hasi. Ndavuze ngo hasi. Urabyicaza Hasi. bizane. Hasi. Icara hasi. Ndakumena wowe umutwe. Mwatubabarira mwabagabo mwe ko. Se twabagize dute koko? Iyi televiziyo yajyaga iba ahangaha iri he? Tuyibikaga mu cyumba. Ujya kurara na televiziyo wowe wabuze umugore urarana nawe? Turararana n'impamo ntabwo. None televiziyo muba mwageye ku mazi iki? Mufite amafoke. Muba mwageye mu cyumba gukora iki? Muba mwageye mu cyumba gukora iki? Tuba tugira ngo abajura batayiba none dore muraje. Abajura ni bande? Mwe muri abakirisitu. Abapasiteri. Ariko yewe. Ntabwo. Wabonaga kari agakobwa ukuntu kabyina ntumiwe. Urufunguzo ni urufite ra? Inde nta ruri mwahangaha. Ndufite mu ikora. Ariko najana akirafunguye. Kuva ejo ufunguye mama atanyikubitira ikibazo. Nese ko nshinge nasinze nawe wasinze. Ariko shobora mansura. Inde umansura? Isigara abaye nkari hano. Ubwo wari wanyweye nyinshi ntago ari jyewe. Wafashe ku cyuma ugira gutya akaguru ndibaza mushiki wanjye yambaye ikariso nshya yayibagiwe. Ni kagakobwa kari kanyicaye inyuma wari wasinze. Konye. Ibi bisaza shaho. Gatarayihawe. Ndakumena. Ntabwo twongera. Ntabwo nongera. Shaho ndakubyoroga kino kintu. Mureke mutubabarire. Amafaranga. Muyigamba. Wabahaye nko make kuriya amafaranga bazi. Bwera ndabaha amafaranga ganze saba nibi. Ngiye ko nabonaga afite ubufunguzo bw'ingufuri nta n'urufunguzo rwa serire kagiye. Ndavuga ndakabona. Jewe nanjye yamfashe ngira ngo afite byibura na contract. Se wanyweye nyinshi. Base ntibere. Iki gisaza ndakibyoga ndasiga mu mwaka. Rata amafaranga. Arahari. Arahari. Wowe uzahari? Ahubwo kugira ngo uzaza. Umutwe wajanjaguritse neza neza. Ureba n'ibipeso byawe buretse baryamye badafunze se? Ntabwo bararyama. Ubu wasanga papa yaguye agacuho. Genda yazane yose. Agiye kubadahira. Mwebwe nasore waba cyarana n'amafaranga mu nzu wowe. Barebere kuzabira. Yazane mu nzu byara. Genda nyine ujya kubaga. Mama. Bije. Mana ko. Romansi. Niko Roma. Ayiwe. Roma. Utanyicira umugabo ukabyara. Hasi cyangwa vuba. Uranyegera ndakavuna. Uranyegera ndakavuna. Aho sha. Utwicarira ku meza sha. Yava. Utwicarira ku meza. Abashaka mwica. Muhaguruke. Muhaguruke. Sinakubwiye. Mama. Muhaguruke. Ingo mwana wa. Mama. Sinakubwiye. Aba nibo babateye ubwoba. Aba nibo babateye ubwoba zino ngegera zo ku muhanda. Ntabwo uyu ni wa muhungu wabo ufite sentire. Izi si za ngegera zo ku muhanda zabateye ubwoba. Uzi iki ntabwo mukizi. Ubasi. Yize mu Ikiza si cya mwarabu. Kuramo ibyo n'impuzu. Yewe. Yewe dore n'ibijisho bibi. Niko sha wanjyegerawe. Ni mwebwe nirwaga ndi gusengerera amayoga none mwanjye. Mukuremo. Ibeshya gukubita amenyo yakuremo. Ibeshya. Ibeshya. Yewe do ni kagofero. Mbababwire. Ego mama. Kagofe ni wawe. Mwakire. Oya ntabwo ari njyewe. Si wowe nashingiye ejo bundi umugeni. Ntabwo ari njyewe. Aya maso ngiye gutangira nyarura rimwe rimwe. Ni mwarabu wambwiye ko mufite televiziyo hano. Imana yaguhana rati, Imana yaguhana. Ayigawe sha. Nari nararahiye ko ntazakaraba amaraso ariko ngiye kubatsinda. Byice. Kubite. Oya, ntabwo watwica. Aya maso Basi hamagara polisi tujyane. Basi hamagara polisi tujyane. Mutinyuke munyicaze nk'urukwavu nta soni. Mama Polisi iratuma. Nirirwaga ndi kubasengerera. None se wakiri wo kugira ngo akwicire hano ntahamagara polisi. Mwarabu we, mwarabu. Ukugira ngo twicare bahamagare polisi. Kishe musaza wanjye. Mwarabu we. Babi ndabonye. Urabona iminsi namaze muri dojo wowe narakora gusa. Turakoze kutubabarira n'impamo y'Imana ntabwo tuzongera. Bihonde. Wowe koko nta soni. Kuniga. Oya, mbabarira umbwire ko. Utambura ameza. Nzanira yasuka mu gikari. Hama. Tubabare ko mwadukubise kuko Singiye kumena amaraso y'imbwa. Tubabare ko mwadukubise. Uri ikintu wari urimo inkunga. Koko nta soni. Irajyana we. Ayiwe, avuri. Yinokirize. Wumvise iyi nkoni? Nawe yinokirize. Yinokirize. Iyo ni ifoke bana, iyo ni ifoke. Neza neza n'urutwe nico. Urabona cyane cyakabura. Ayiwe, yadutamenya umutwe. Roma bari bafite n'amafoke. Ariko ni iyanyu muyitware rwose no muyitware ntabwo. Nyirwenda biki ukoresha se? Bashaka nko kuyaruza sheri ngo amaso ngo n'amara. Mba nijye nyaka. Nta soni utinyuke wowe. Abandagire mukanda. Abantu nivaga ndi gusengerera sha. Mwarabu n'abara, mwarabu. Nico. Muceceka abaturanyi batatwumva bakaza kudutabara tukagenda tutabikubise. Oya, oya. Tubyihana, tubyihana hano. Buretse, mama buretse. Tubyirangirize. Amaraso yanjye ntabwo ari kumena, ntabwo ibiganza byanjye byo kumena amaraso y'imba byiza. Dore gutetera nk'urwaye malariya. Reka mpamagare inzego z'umutekano. Ye bahamagare sha. Komeza uhagarare hariya, komeza uhagarare hariya. Winyegera. Sheri, sheri. Kiryaho umunyenga ku bitugu. Kiryaho umunyenga. Ntacyo hamagara. Ceceka mpamagare polisi. Ye. Polisi reka twabyirangiriza. Nakubeshaga. Mbege tuwa. Nakubeshaga. Muceceke. Nakubeshaga uhamagara polisi. Ariko Ndebera mwana aha ntabwo yahashishimuye. Batonde. Hano ku muhanda wa kabiri kwa wa musaza Bijo bija. Mugeze muri quartier bababwira. Bace kuntuza ahandi hari kunyerera. Babire banyure kwa Gaferege. Ye. Utiharanyerera. Mwana ngo bimeze bite? Urasubira kumvugiramo. Amaso ndarura rimwe rimwe. Abo bantu bageze he? Barambwiye ngo hari imodoka y'umutekano iri buratembera hano muri quartier yacu. Iri hano hafi. Ayiwe, mutubabarire we. Mukwiye kubabarirwa.